kamo uriya mwana muto mwe kumusuzugura yarahamagawe haramabuye ari buzane mu rugo rwanya kicagore yati rero mu byukuri ari uwo mushumba hari uburyo bwo gushoboresha n'uyo mana yaguhamagaye kuko gufitiye icyizere yisunge uyisaba ubwenge nk'uko zarumwe yabusabye wicisha bugufi we gushaka gukoresha nguterure umushumba yenda niba hari umushumba mukuru uko yigisha hari abantu tujye tubona ntabwo wakoresha amazina sina ngombwa ugasangara uko umukozi w'Imana runaka amavuta agenderamo uko asengera abantu uko asoma ibyanditswe uko asenga avuga mu ndimi ugasanga nawe arashaka kubyigana icyo bintu mujyane buhoro muganirize icyuza kunda kimuzanire ibiganiro bisanzwe niba kunda guseka muganirire museka niba kunda ibiganiro yenda kubana kumwana wakunda shaka ukuntu biza na runaka ameze gute shaka umurongo biza mbe namuze kujya mu ijambo ry'Imana uze kugeraho kumugura kumubwira iki kintu wagikoze naba ashobora kukumva Yesu ashimwe cyane nshuti zacu nshuti za Mumuriza GB Ministries twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu tubanga amahoro y'Imana yacu abe muri mwe agwiriye cyane kwizera kwanyu kuzajya kwemeza cyangwa se kubafashe aya mahoro kuba muri mwebwe kuko yudafite kwizera aya mahoro ntabwo ashobora gutura muri we oya rero niyo mpamvu tuvuze ngo kwizera kube muri mwe kugwiriye rero turabasuhuje cyane twongeye kuza imbere yanyu muri studio tuje kubwirana amagambo y'ihumure yo guhumurizanya kukubwira ngo komera imure kandi ihangane niba hari uwagize ibyago wahuye n'ingorane zitandukanye waba urwaye tuje kubwira ngo komera humura dufite Imana Imana nziza igusanga hahandi uri wenyine nta murwaza hahandi uri wenyine muri prizo hahandi uri wenyine uryamye mu buriri bwawe nta muntu wakubwira ngo komera Imana ikakwambika ihumure ikaguhumuriza ukongera ugakomera ukumvugize kwizera gukomeye rero turakwifuriza yuko mwuka w'Imana gusanga ahangaho uryamye ukakira ihumure ryayo rigwiriye muri wowe rero reka dusenga uyu munsi dufite umutumirwa wacu ahoraho uyu n'umwe muri twe iteka muzajya muhora mumubona mumpaza nk'ari kuri ya muntu ukahora kuri kamera bite twarahamagawe kandi Imana hari igihe dushyizemo kugira ngo tusangire na bene data erega twasobanukiwe yuko iyo Imana igukoreye igitangaza ntabwo biba ari ibyawe gusa biba ari ukugira ngo usangire na bene so hanyuma nabo bagire izo nkomezi mu mitima yabo rero tugiye kubanza gusenga tubwira Imana ngo data nanone turi imbere yawe tuje kubwirana ibyurutse umutima uduha amagambo akwiriye mwami tuguhaye icyubahiro turagushimiye urera kandi urakiranuka amagambo akwiriye ava kuri wowe niyo mpamvu iteka tubanza gusenga tugasaba mwuka wera ngo aza bidufashe mu mwuka wera turakwinginze kugira ngo uze tugendane muri iki kiganiro utuganirize wagura ibitekerezo byacu kandi uko tuganira dukomezwe twubakwe hanyuma n'abadukurikira nabo bubakwe bumve koko ibibazo bari bafite mu mitima yabo bisubijwe nawe kandi twasobanukiwe ko byose biterwa n'uko tukwizeye rero turakwizeye tunasengera bene data kugira ngo bagire kukwizera guhagije mu mitima yabo tuguhaye icyubahiro kumva gusenga mu izina rya Yesu dusenga twiringiye kubyumvise amen hari abantu benshi bajya bavuga nk'ariko kubera iki abantu abarokora abarokora mwibasa mu izina rya Yesu none wase utavuze mu izina rya Yesu bigakunda mwese ni ngombwa uvuga ngo ndasenze kandi nsenze niringiye kubyumvise mu izina rya Yesu ariko bajya bamenya yuko twahawe inzira imwe imwe rukumbi imwe na panya pasta ntabwo uca ku ruhande ntabwo uri ushobora kuba ugiye kwinjira nk'ahantu mu Rwanda nka ruriya ukaba waca ukaba wanasimbuka wenda urugo rutari rurerure ugatambuka cyangwa se wenda ibiti by'urugo bidafunganye ukaba wacamo iyo bajya bacamo n'ibyanzu ukaba waca mu cyanzu ugaca ku irembo rinini y'imodoka icamo cyangwa ugaca ku kanzu ko ku ruhande habamo inzira nyinshi zo kwinjiramo ariko kwa data biratangaje kwa data ni hamwe gusa ni kuri Yesu Kristo utizerera uwo mugabo umva ni hahandi yego mwese mwiringira bitandukanye hari abizera ibintu bitandukanye ariko reka nkubwire ni ukuri nzira imwe iyi Kristo nutizera Kristo nk'umucunguzi w'ubugingo bwawe naho uzagera
sinjye wabivuze ni ijambo ry'Imana namuvugiye munabaciriyeho iteka ya ariko izere Yesu kandi umwemere ayobora ubuzima bwawe nuko iryo juru uzaribona rero uyu munsi turi kumwe n'umukozi w'Imana nikaze mukozi w'Imana murakoze cyane amen amen Pastor Esther rero musanzwe mukurikira muramuzi umukozi w'Imana rero uyu munsi tugiye kuganira ku bintu kuri comments zanyu nk'abantu muhora mu commentinga mukatubaza se tugaba ko nk'abiriya bintu bigenda gute ese birashoboka ibyo rero bya birashoboka bigenda bite nibyo tugiye kuganira mushu hari igitekerezo ngira ngo tuganireho niba hari amagambo ufiteho wabitubwira hanyuma dusubize umuntu wibajije ngo ese mwitorero urabona itorero bari hari haba hari umushumba ariko hari igihe ujya kubona ukabona itorero ririmo umushumba muto ukiri muto Imana ikamwimika burya Imana ntitoranya nk'abantu ishobora kureba akana gato ikagakoresha kandi bikomeye kuruta na wa muntu wa mubishopu cyangwa se mu Reverend ariko ukabona nk'itorero ririmo uwo mushumba mutoya arahagurutse afite amavuta ariko mu itorero ayoboye harimo abakuru b'abakecuru harimo abasaza harimo ibikwerere harimo amajigija harimo abana bato abasore n'inkumi bose barimo nyamara nabo basore n'inkumi urwo rubyiruko hari abamuruta noneho ushyireho ba bagore bubatse bamaze igihe mu ngo umugabo n'umugore ushyireho abakecuru n'abasaza ariko ugasanga wa mwana Imana iramuhagurukije wa mugore cyangwa wa mugabo ukiri muto Imana ikamuhagurutsa agakora imirimo y'Imana mu itorero agasengera abantu akabatiza agacyaha abwirwa gukora ya mirimo yose ariko noneho umuntu umwe aribaza ariko se buriya birashoboka ni gute umuntu muto yacyaha umuntu mukuru ese ni gute umuntu yayobora abantu bakuru bamwicaye imbere kandi wari umwana ese ni gute birasa agasuzuguro ugasanga abantu barabyibaza mu bintu bitandukanye kandi koko Satani agaca no muri ba bantu bakuze bamuruta ugasanga batangiye kumuca amazi nk'uko abisi babivuga mbese akagusuzugura kuri ya muntu edeye ushobora gusanga wenda baranize bafite amashuri barusha wa mushumba ugasanga bafite n'ubuzima bwiza akazi keza babayeho neza wa mushumba nabyo afite ariko afite amavuta afite amavuta aravugira amavuta ugasanga noneho ese buriya yaribazaga ngo buriya n'ibyaba bigoye kuba yayobora abantu bamuruta ese buriya yahagaze imbere y'abantu ababwiriza kandi bamuruta ese buriya babivuga yumva afite umutima w'ubohotse cyangwa umutima w'ububoshye nagira ngo aho hantu hadusobanureho mu mushumba uko byumva tuganire twumvike ijambo ry'Imana tubwire umuntu muto guhagarara imbere bakuru akabacyaha akababwira siga urabona nk'ubu ushobora guhagarara imbere y'abantu nduta nk'abacyaha bitewe n'umwuka w'Imana uko umwuka w'Imana yayoboye ariko noneho hari igihe waba ari umuntu mukuru nduta noneho kandi ndi umushumba ese nzamucyaha gute birashoboka se ahubwo se yanyumvira mwese aguha umugisha murakoze cyane mvuze byinshi bworagenda nongeye kunezerwa kubw'uyu mwanya Imana iduhaye wo kugira ngo icyo kibazo abantu bibaza mu by'ukuri n'Imana itanga ubwenge turavuga uko tuyoborwa n'umwuka w'Imana tugenda tubona mu ijambo ry'Imana urabizi ko ibintu byose tubikura mu ijambo ry'Imana abantu batandukanye ntabwo turi gusoma ibyanditswe byose tugenda tubona nka Salomo ahamagarwa yari muto ise yari umwami agera igihe cyo kuba asigira umwana we ubuyobozi ndetse hari n'abandi bantu yari yarakoranye nabo bamuruta uwo yari muto kandi ahabwa kuba umwami kuyobora arangije nawe kuko yumvaga hari ibyo atazi niho tubona agiye gusaba Imana ubwenge Imana impa ubwenge koko yarakoze akora neza nk'umwami urumva yayoboye abato n'abakuru yayoboye abagore bubatse yayoboye na ba bandi se yayoboye abapfaka yayoboye abantu batandukanye ingero zose yego ari umugabo ndetse mutoya Imana imuha amavuta yo kuyobora yo kumuha ubwenge yakoresheje tubona na Dawidi Dawidi Imana yamutoranyije mu by'ukuri ya ngo karakana gato yari umuhererezi ngo umurimo we yakoraga yabaga
mudutama aragira iyo ngiyo hari bakuru be bafite imyaka bibi barebare bibikaka bagaragara imbere kuko tubona n'igihe Imana yari yashatse kugira ngo imwimukisha amavuta ntabwo yibutswe yibutswe na bakuru be ntiyibutswe na se yariyo kuko karakana mu bundi buryo nta mavuta yari afite bemeraga kugeraho Samweli yabwiye se amubwira amaze kuzana abasore be bose Imana imubwiye ati ntago ari abo nshimye iramubwira ngo aba bana ba nibo bana bawe bonyine akambwira ati nabape usibye umuhererezi kandi uri mu dutama aho turashaka ndashaka kujya unije muri iki kibazo cyawe uvuga ngo ushobora guhamagara ukiri muto imbere yawe hari abakuruta yego noneho uyu mwana ntiyibukwaga mu myaka ye ntiyibukwaga ngira ngo no mu bwenge no mu kino mu busho ntiyibukwa ngo yari uwo mu dutama gusa ariko Uwiteka Imana abona umwuka umurimo abona ko umutima umurimo ko hari icyo yamukoresha akayobora Isiraheli irimo abakecuru irimo abasaza irimo abanararibonye irimo abandi bayobozi irimo umwami irimo ibindi bintu bikomeye aravuga ati ariko ndakuraho umwami nkushyireho kuko mbona umutima rero mu by'ukuri Imana ntireba nk'uko abantu bareba twebwe abantu tureba ihagararo abantu tureba ubwenge abantu tureba imyaka abantu tureba uburambe ariko Pawulo niwe wavuze ngo nshoboreshwa byose na Kristo umpa imbaraga uyu mwana uhamagawe uyu mwana uha uyu muntu ufite imyaka mike agahabwa ubushumba cyangwa agahabwa amavuta yo kugira abantu ayoboye nawe navuga ngo ashoboreshwa byose na Kristo umuha imbaraga nk'uko Pawulo yabivuze rero icyo gihe nujya guhugura umuntu kuruta uzashoboreshwa byose na Kristo uguha imbaraga uzagira umutima utuje w'ubwenge wo kumenya uburyo ugiye guhugura uriya muntu ungana nk'umubyeyi wawe uburyo ugiye kumubwira uti ushingiye mu ijambo ry'Imana iki ni igikorwa Imana izaguha ubwenge wo kujya kubikora ikindi cya kabiri iba yaraguhaye n'amavuta iba yaraguhaye icyubahiro iyo Mana yaguhamagaye yakugiriye icyizere ubu ndimo ndavugana n'uwo muntu yenda bikigora muri wowe emera ko imbaraga zatari zo zizagukoresha uzakoreshwa n'imbaraga za Kristo wakubonye akabona ko muri harimo ubushobozi musaba ubwo bwenge bw'uburyo uri bujye imbere y'uriya muntu ungana nk'umubyeyi wawe urugero yasambanye ni umugabo n'umugore ye ni umugabo aciye inyuma umugore we cyangwa umugore amuciye inyuma barashaka gutandukana barakubwira bati tugiye kwaka divorce kandi ari abantu bakuru wowe urajya kumuhugura uzashoboreshwa byose na Kristo uguha imbaraga kugenda ukamubwira umugabo n'umugore bavuga ko bazabana karamata umugabo umusore azasiga se na nyina umukobwa azasiga se na nyina bagende babana karamata bazatandukanwa n'urupfu ntabwo tubona hano ijambo ry'Imana ribabwira ngo nimutandukane icyo gihe rero Imana izaguhuga ubwenge ikindi cya kabiri iba yaraguhaye amavuta y'icyubahiro nubwo bakuruta mu myaka nubwo bamaze igihe mu rugo ariko ibyo urugo birabananiye yego birabananiye nawe icyo bigusaba rero ntabwo uzagenda ubakanga kuko uri umushumba cyane ko hari n'imyaka bamaze mu rugo wowe udafite ariko muri ya Kristo dushoboresha azaguha umwuka w'ubwenge n'amagambo y'ubujyanama uyajyana imbere y'uriya mugabo n'umugore bangana n'ababyeyi bawe ubabwirutse ikintu murimo mukora muratandukira ijambo ry'Imana navuga nakongera nkasubira kuri wa mugabo n'umugore bivuga ko umushumba wabo agifite imyaka mike kuri bo kubwire ngo nubwo uri mukuru ariko Imana si wowe yashimye kuba umuyobozi rero biragusaba nawe ko wiga kumvira uriya muyobozi nta nubwo ari n'ibintu bigoranye kuko birikora iyo Imana yahamagaye umuntu imuha amavuta yenda katujye kuri Dawidi tujye kuri Dawidi muri Samweli wa mbere ibice 17 ariko twabwiye bano bantu badukurikiye ko tubabwiye icyanditswe bakazisomera kugira ngo ibice 17 n'umurongo wa mbere haravuga kuri Dawidi yica Goliyati
yari mu rugo yarasigaye ataragiye ku rugamba bakuru be baragenda bajya ku rugamba rw'igihe kigeraho ndetse intambarira n'abananira kubera Goliyati ngo ahora abatera ubwoba asuzugura Isiraheli ibintu bimeze nabi umwami Sawuli nta kintu ashobora gukora Abisiraheli bagirwaho n'igisuzuguro Dawidi ari mu rugo ntiyibukwa onde shakuvuga ko Imana itareba nkuko abantu bareba pe ntagireba nkuko abantu bareba ibyo bintu tuzatinde ku myaka ntituzatinde kugutinda mu itorero oya iyi Imana yahamagaye umuntu wayo ikamubwira ngo nawe giye kuyobora ubwoko bwawe imuha n'uburyo ntabwo yamutuma itamuhaye uburyo ntabwo yamutuma itamuhaye ubwenge ntabwo yamutuma itamuhaye amavuta ntabwo yamutuma itamuhaye ubwenge iyo yaguhamagaye ibibona kigiye kuguha kandi ubwenge butangwa n'Imana nayo iravuga ngo ubuhuze n'abosabe kuko njyewe ndabutanga Dawidi ariragiriye ngo Yesaya yarangije yibuka abahungu be ko bari ku rugamba nk'umuntu mukuru yumvaga ikibazo bafite karamubwira ati rero jya gusura barumuna bawe bakuru bawe ku rugamba aragenda ageze asanga abantu barabebera kubera Goliyati ngo watukaga Isiraheli barabebera bafite ubwoba kwarangije nk'umwana Imana ko kiri mihagurutse tekereza ko nawe yaratarabimenya umuhamagaro w'Imana wari ku buzima bwe yego ariko buri Imana yamujyanye kuri tere kuko yashakaga kugira ngo imugaragaze uriya muntu Imana izajya imukoresha ibintu uyu muntu ukiri muto ari umushumba yarahamagawe izajya imukoresha ibintu ku buryo n'abato bamwumvira niyo mpamvu Imana yajyanye Dawidi kuri tere yego aragenda ngagezeyo ngo mukuru we amubonye agira impuhwe yumva aravuga ati uzanywe n'iki ku rugamba ati ndabizi Dawidi yaratangiye aravuga ati ariko se habaye iki umuntu uzica uriya mu Filisitiya bizagenda gute ngo mukuru aramukabukira amubwira ati ndabizi agasuzuguro kawe ku mutima wasanywe n'iki twadutama wadusigiye nde subira mu nama yarebaga nk'umuntu yarega nk'umuntu kandi yari mukuru koko bari abasore bari baramenyereye no kurwana intambara ibyo ari byo byose bajyaga barwana intambara bakanazitsinda babona ko ari munaka yego ati ndakwisa agasuzuguro kawe ko mu mutima wasanye kurebera urugamba subirayo warangije amutera umugongo umuntu Imana yahamagaye ntabwo ahangana pe nibishoboka ushobora no kuvuga agaceceka kugera igihe Imana izamuha ijambo azagusubiriza ntabwo ahangana ntavunika gukora ntikuba ari ukwe kuba ari ukwa Kristo warangije amutera umugongo abaza abandi baramubwira bati umuntu uzamwica umwami azamushyingira umukobwa wazamuhi bazamuhibi ngo barangije bamujyana kwa Sawuli kwa Yesaya na wabona ntibikunda ako twihuse yaje kugerageza kumuha imyambaro y'uburambe izamukingira igituza iki ngo yambaye yumva biraremereye karamubwira ati ibi bintu sinamenyereye kubyambara yego ari ku mugaragu wawe iyo baga ndi mu ntama za data idurika inyamaswa yo mu gasozi kaza naravudukaga nkayica nkayambura umwana w'intama rero nge ntago ibi nashobora kubijyana ariko icyo nshoboye ndifatira utubuye ngo yafashe utubuye aratujyana ageze ku rugamba utwo tubuye nitwe twishe Goliyati rero ndimo kuvuga kuri uyu muntu mutoya abandi bantu babona ko adashoboye ntabwo ari we wishoboreje hari utubuye afite mutazi mwebwe mutabona mwageze aho mugiye ikibazo runaka cyabananiye ariko uyu muntu wahamagaye uyu mushumba wahamagaye hari utubuye afite dushobora kwica Goliyati wabananiye mu muryango wanyu wowe umugabo n'umugore mufite imyaka 50 ariko mwabyaye abana munaniwe kubarera imyaka mubanye muyitesheje agaciro mushatse gusenya urugo rwanyu mu bundi buryo urugamba rurabananiye
ariko gore yatari we wa mushumba wahamagariwe hari utubu yafite ari buzane nimwemera kumutega amatwi ari buzane mu rugo rwanyu tukica gore yati mukonyera mukabana nk'umugabo n'umugore mukarera umuryango wanyu mukarera abana banyu mukarerera igihugu mukarerera abanyarwanda urugo rukaba ruzima amahoro akarugarukamo uriya mwana muto mwe kumusuzugura yarahamagawe hari amabuye ari buzane mu rugo rwanyu akica gore yati rero mu byukuri ari uwo mushumba hari uburyo bwo gushoboresha n'uyo mana yaguhamagaye kuko ugufitiye icyizere yisunge wisaba ubwenge nk'uko Salomo yabusabye wicisha bugufi we gushaka gukoresha ngo uterure umushumba yenda niba hari umushumba mukuru uko yigisha hari abantu tujye tubona ntabwo wakoresha amazina sina ngombwa ugasangara uko umukozi w'Imana runaka amavuta agenderamo uko asengera abantu uko asoma ibyanditswe uko asenga avuga mu ndimi ugasanga nawe arashaka kubyigana icyo bintu ushaka kugenda nk'uwo muntu kandi ntabwo bishoboka buri muntu afite uko yahamagara ingendo yundi iravuna mushu ukira ahangaho wabivuze uvuze kuri Dawudi imyambaro bamaje kumukwikiramo ngo yambare noneho nekereza umuntu rya jambo ritubwira ngo ugende uko wahamagawe yego nekereza impamvu abashumba wenda bakiri bato bajye bananizwa yego babandi bafite experience babandi babifite mu burambe babitinze iyo babonye wowe utangiye baramukubwira batereka reka suko bigenda dere ambara uyu mwambaro duhuru bugufashe kugera iyo ujya oya ukora muri ubu buryo fati anointing ujye usengera abantu basunika oya genda ahubwo abantu bazana ituro n'ubuzaguka genda ubigire gutyo ibyo ngibyo nabigeranya na ya myambaro Dawidi yambitswe yego akinyagambura bikanga ariko iyo wemerwa haguruka nk'uko wahamagawe muri ayo mavuta muri twatubuye Dawidi yitwaje ukatwitwaza Imana iragukoresha iragukoresha utitaye ku inararibonye simvuze ngo inama tuzange mutanu mva nayo badukurikira inama turazemera ariko uyu mushumba mutoya mwatubajije niba hamagawe akabaje afite iyerekwa yahawe n'Imana afite ukuntu yahamagawe noneho rero najya gutega amatwi abakuru n'abakuru b'itorero bazamuyobye iyerekwa rye usange ararangaye ariko ifata urutubuye twaba bari kugendana ugende wicara imbere ari mwite data dore uko wahamagaye nuko nguko none ko ndeba hano muri uburyo bitarimo kugenda mbigenze Imana irahari kudutabara nk'uko wa Dawudi hatwe izadutabara izadutabara kandi ikindi cya kabiri burahari ibintu nemera kugira umubyeyi wo mu mwuka mu byukuri wa muntu uhamagawe ari muto ntabwo agombye kuba ari umuntu uvuye mu kirere gusa agombye kuba nawe afite uburere yarerezwe afite umushumba yigiyeho erega tubona Eliya na Elisa buriya mugabo ngo yahari yaramukoreraga ari umugaragu we aramukorera bigira n'igihe uwiteka ashaka kumwitwarira undi aramubwira ati ndagukurikira aramubwira ati wasigaye hakuwiteka ntumye igira ugari uwiteka kanumye kuri Yorodani ati nkurayo uwiteka n'ubugingo bwawe sinsigara uriya mugabo yashakaga inama yashakaga amavuta yashakaga ubuyobozi yigira kumuruta kumurusha amavuta rero abashumba bato nawe nekeza kujya kuba umushumba waragize umubyeyi wo mu mwuka yenda wagize umushumba wawe aragutoza umwigiraho uca bugufi mu byukuri Kristo akoresha abantu ntabwo Kristo uzamusanga mu kirere akoresha abashumba uba ufite umubyeyi wo mu mwuka wakureze wabonye umubyeyi wawe yahuguye atabandi bantu yayoboye atabamuruta yaciraga bugufi abandi ati yacyahaga abantu ati rero wa mushumba nubwo ari muto ariko warezwe afite ubushobozi bwo kuyobora ungana na papa we pe afite ubushobozi bwo kuba uri umushumba erega ushaka uri umushumba uri muto kuri we ushaka uri umushumba unana muruta ariko Imana ikamuha ayo mavuta kuko ayo mavuta arayafite afite ubwo budahangarwa yego rero ntabwo wa mushumba nawe agombye kuba afite umubyeyi wo mu mwuka ibimuyobeye mu byukuri inama ni nziza cya kugisha inama wa mubyeyi wo mu mwuka kandi ababyeyi bo mu mwuka ntabwo utoragura
wa muntu wakubera umubyeyi w'umubwuka akagutoza akagukuza mu ijambo akakubwira bigenda gutya basenga gutya iyo byanze bihangana gutya aba bakuru babitwaraho umubyeyi wawe umumuka niba ufite aho kintu kikuyobeye subira ku mubyeyi wawe umumuka ujye kumugisha inama jya gusenga Imana nakugira inama wumve mwuka wera aravuga iki kuko mu byukuri ni igihe umuntu ashobora kukugira inama bijyanwe n'uko yumva ariko atari kijuru rivuga nanone twige kumva Mwuka wera aratubwira iki rero mu by'ukuri ntabwo tugendera mu myambaro y'abandi umuntu wese abafite iyereko abafite uko yahamagaye abafite ubwenge Imana yamugeneye hari abavugira mu migani hari umuntu bigusaba guhugurira mu migani kaba muhugura migani utamubwiye direct bitewe n'uko yumva ariko wa muntu we burasaba ubwenge buvuye ku Mana hari umuntu bisaba kumusomera ibyanditswe hari niwo ari umuntu umwe wigeze kuba akomeretse afitanye ikibazo na mugenzi wababaye cyane umubabaro urenze noneho undi agiye kumuganiriza azanye ijambo ry'Imana arambwira ati please please nibukuyeyo bibiliya rekeraho yarababaye yarabe kandi mu byukuri ntabwo twavuga umuntu ngo ntabwo yumva bibiliya aba yayumvaga ari kuko yababaye yababaye nyine afite umubabaro biragusaba yena niba bigusaba ko mubanza gusenga mufata ukuboko maze musenga uzi ko hari n'igihe binsaba ko nshobora kuza tukaganira ibiganiro bisanzwe by'ubuzima bwo hanze kandi ndibuze kugera kuri cya yenda na bibiliya ize kuza ariko ize kuza wabanje kururuka ariko uzi ko ushaka no kumuganiriza mushumba yego agasubirizwa muri cya kiganiro gusa yego mwiganira bisanzwe mutuje utagiye no mu ijambo ry'Imana ariko Imana igakora ku maranga mutima gakora hahandi hababaye cyane akakwihanira tumva cyane buriya waje numva nashaka kuvuga cyane ariko amagambo uvuze utumwe n'Imana cyane pe utiri ubumbura bibiliya hariho umuntu umwe wigeze kuba ari kumwe n'undi arimo afite amagambo arimo amufashamo ababaye ambwira rekeraho ubu naguye ubu naguye rekeraho ubu naguye amarangamutima yacu aratandukanye biragusaba rero menye uyu muntu ndavugana nawe gute arakomeretse kwa kundi by'Imana atakibyumva mujyane buhoro muganirize icyuza kunda kimuzanire ibiganiro bisanzwe niba kunda guseka muganirire museka niba kunda ibiganiro yenda kubana ku mwana wakunda shaka ukuntu biza na runaka ameze gute shaka umurongo biza bena muze kujya mu ijambo ry'Imana uze kugeraho kumugura kumubwira iki kintu wagikoze nabashobora kukumva yego nawe nubitangira ukabikamubwira uti iki kintu wakoze ni ijambo ry'Imana ahubwo sinshaka kukumva umuntu wavuteye maranga mutima wabo yanubwo sinshaka kubyumva yanakubwira ati uri muto hari uwabwiye undi aramubwira ngo nagutanze gukizwa rekeraho rero ibyo nabigutanze yego kandi mu byukuri ntabwo agusuzuguye ntabwo akoze iki ariko aravunitse yego biragusaba rero birasaba uyu mukozi w'Imana ugaragara ko afite imyaka mike mu myaka afite imyaka mike mu murimo biramusaba ko agenda azi ngiye kuvugana n'uyu muntu mpawe bwenge kin'Imana yego Skwari ubugimana ikubwira ibintu ku muntu bikagusaba kumusengera gusa utabimubwiye kuko nubimubwira biramusubiza inyuma yego rero ushobora kuba uri muto ariko nubwo uri muto Kristo uri muri wowe pe ariko waruzi ko kuba wafata inzira ukajya guhugura umupfakazi wowe ufite umugabo mupfakazi ashobora gutekereza ati icyo ndimo ntakize urahaze ego ntakize neza uje ngo niba abanyarwanda bavuga ngo ubandamiwe n'agacungagiraga imvura n'ahandi hose iragwa yego ariko iyo ufite umwuka w'Imana uragenda ukabwira umupfakazi ukamubwira uti ihangane gutya na gutya bigafata yego none hari umupfakazi ushobora no kubera atangiye kugira ingeso mbi yenda kubwuka amaze igihe adafite umugabo yenda atangiye kwitwara nabi ariko icyo gihe ushobora kugenda ukamubwira uri umushumba uri muto ufite umugabo ukamubwira uti
abapfakazi ijambo ry'Imana ribavugaho gutya na gutya imyitwarire ntikwiye kugenda ukamubwira uti hari icyo bigusaba kongera gushaka aba yarakomeretse ndaratakaje mugenzi watamufite kugira ngo ufashe uwo mutima wa mujyana uruka mugira Imana iracyagukunda uyu mugabo yarajya ko Imana yaguha ubundi ariko wari uzi ko ushobora no gupfaka rufite abana bane batanu kuryo bigusaba kutongera gushaka ariko birasaba ko naza nkakubwira ngo rera abana bawe Kristo azabana nawe azagukorera gutya na gutya azakugira kubera umwuka w'Imana imyaka si cyo kibazo ahubwo Imana impamagaye mfite iki ikindi cya kabiri wowe nsanze uranyubahute urabyakirute rero abo banenda barabibajije ariko ngiye nakubwira ngo Imana ntihamagara abakomeye ntihamagara bize ntihamagara ahubwo ikomeza uwo yahamagaye gukomeza uwo yahamagaye rero nuko guha ubwenge nuko umuntu akaba yagira ngo ufite uburambe ufite inararibonye kandi yenda ari nayo ugihamagara uri mukuru kandi uri umwana kubera amagambo Imana yagushyize ugahugura abakecuru ugahugura abagore bato uburyo bubaka amago yabo ugahugura abagabo ugahugura abana bato ugahugura urubyiruko ibyo byose ubusereka nkubwire nko muri iki gihe dufite abantu bakuru cyane baba bari mu murimo bafite imyaka 50 60 mirongo ingahe mu byukuri ubona uko ibinyejana bigenda bihinduka wakaba bitekereza ngo ukuru byiruko hanze aha rwitwara n'ibiki byose ntago ibya kibisi arazi bya bindi bya kera hari n'abantu nabo yenda bazi kuvuga ngo uko twambaraga niko mugombye kwambara uwo muntu nawe rimwe na rimwe hari igihe abarengera ntago wabwira abantu kwambara ubusa ngo nuko ari igihe ariko nanone ntabwo ubuse kera bajyaga bamba ahubwo kera nabwo bambaraga ubusa uzi ko hari ukuntu bambaraga akantu gutyo ukabona yego rero ntabwo wavuga ngo ibya kera byari bingari byo mugenderamo nubwo uri mukuru ariko Imana iraguha ubwenge bwo kumenya iki gihe turimo kirasaba iki turahugura urubyiruko kwitwara gutya ariko tutarengereye abana bacu kugira indangagaciro za Gikristo ariko tutababwira ngo nimwitware nka ba mama yenda niba utazi umudamu wambara ijipo igeze munsi y'amavi cyangwa haruguru y'amavi ngo umubwire tugomba kugeza ku birenge niko bimera wa mukobwa ugomba kugeza hanga icyo gihe nabo uyoboye basohoka bose pe ikindi cya kabiri ubise ko matorero tugiramo n'abanyamahanga iwabo yambara uko ntacyo bimutwaye rero wagombye kuba umwuka w'Imana kuriho ukamenya umuntu ndamuhugurane ndamubwira iki rero ntihamagara abakomeye ahubwo ikomeza abo yahamagaye murakoze cyane mushumba ndizera ko abadukurikiye n'abatubajije bari bubisobanukirwe neza yuko Imana ikomeza uwo yahamagaye rero niba yaraguhamagaye shirika ubwoba menya icyo yakubwiye ujya guhaguruka hanyuma ugenda ukorera Imana nushirika ubwoba ukagendera ku cy'Imana yakubwiye ni ukuri izagendana nawe uzakuyobora aho uzaca hose uzaba iri kumwe nawe nabo bakomeye abangabo bakuru bakuruta Imana izabashyiramo umutima wo kukubaha no kugufasha uwo murimo kuko mwaramubanjirije rero turabwira abakuru bo mu itorero mu matora atandukanye ngo mwubahe abashumba banyu mwubahe ab'Imana ihagurukije kuko ibahagurukije muhari wigira ishyari wirwana wivuga ngo kubera iki jyewe nanjye nabikora wabikora ariko ntabwo amavuta ari wowe wayasutsweho rero tujye twubaha ayo mavuta baba basutse ku bantu hanyuma twebwe tuganduke aho icyo usabwa ni ukubaha uhaguruka ukagenda kandi Imana izabaha umugisha kubaha abayobozi banyu kubaha abashumba banyu kubaha wa wundi wasizwe amavuta nawe wibaze ariko jyewe bite wowe senga guma ku muntu wahamagawe nawe Imana igihe kizashyika
umuhamagaro wawe ugaragare mu gusuka amavuta amahoro y'Imana yarabane namwe mushumba twese kumusozo usengere aba bantu bari mu itorero bakuru baruta bafite abashumba bakiri bato n'abakristo basobanukirwa kubaha no kuganduka yuko ari Imana ibasaba gutinda ku birenge by'abashumba babo kugira ngo babigireho ejo nabo igihe cyabo n'ikigera cyo kwimikwa bazabe baratinze ku birenge Mbere yuko dusenga hari akantu nibutse ku bantu barutanwa hari yaratwe gutinda ku mushumba gusa n'abayoboye hari abadamu abari mukuru pe ari umugore mukuru yenda umugabo wataha njya mbibona abantu bajya babyigisha abandi ariko nkumva hari agakwiye kugabanyukamo niba we yarakuze umugabo waza gatunguka hariya akamubwira ngo karibu mutware wakihuta akamukuramo inkweto ngo hari n'ababoza ibirenge yarabimumenyereje ni umutware we afite uburyo yubatse urugo rwe yarabimumenyereje ariko mu by'ukuri umwuka kavuga no ku bantu bahugura abandi pe ku bantu barutanwa wowe watanze uriya mukobwa mu rugo ufite inararibonye ariko inararibonye ya turiya tuntu twose ukora mu rugo wibwira uyu mwana njya mbibona abantu bakora ngo ni ama bride shower akaza akamubwira ati umugabo we nazajya atunguka umukuremo inkweto uzitwara uzana icyayi umwoza ibirenge ukora ibingibi byusasa ushyiraho uturabo gutya ukora utunguka wifata ibyo bintu ngo umubwire umwana agiye hari uwo azagenda yamukuramo inkweto akavuga ati iri ni ishyano reka be we mubwire kubaha umugabo umubwire kwiga umugabo we umubwire kumumenya icyo akunda ikindi cya kabiri agenda ari we kuko ngo nishaka kujya mu rugo rwanjye nkagenda ndi wowe nzagenda nica urugo rwanjye yego rero ku bantu bakuru bagira inama abandi twitware kuko tubagira inama twe kubabwira ikintu kwa kuntu wamubwira uti copy and paste bitera urugende ukora ibyo biro wapi umwuka w'Imana ajya tufasha uburyo tugira inama abantu uyu mwana aracyari muto agiye kuba ku rugo wimubwira uti genda ukora ibyo nakoze mubwire bishingiye mu ijambo ry'Imana umutware yubaha gutya kubahana ariko genda umenye mugenzi wawe ikindi cya kabiri genda nawe we kumwihisha akumenyere mumenyane mwigane umenye icyo akunda nawe amenye icyo akunda muhurize hamwe muganire wishaka guterura ibyawe ngo ari iby'umujyana umwana aragenda asenye mu mwanya wo kubaka rero reka dusenge mushu icyo tuzagira igihe tugaruke kuri kubya abubatse yego cyane cyane kuri ibintu bya Pride Shower aho bagenda bakabwira abana bakabapakiramo ibintu niba hari ibyo muri wanjye mwumva yuko nuriya yabikora yego kandi nyamara buryo ingo ziratandukanye abantu baratandukanye cyane harya hazabikora bikamusenyera kandi njye byaranye bakiye yego ariko tugende ku ijambo ry'Imana tubwira yuko mugore gandukira umugabo wawe umugabo ukunda yego Imana buryo iba yaratubwiye ibyo tubura buryo umugabo yabwiye gukunda kuko atarabifite yego uburyo ubwiriza umuntu gukora ikintu kuko atakizi rero natwe Imana yabonaga kuganduka ari ibintu bitatworoheye avuga ngo umugore ganduka bivuga ngo umugabo nakunda pe agakora icyo Imana yamusabye nanjye ngakora icyo Imana yansabye kazi mu rugo tuzarwubaha cyane naho ibindi byose twa tundi dukora mu rugo gutekera umugabo wawe kumutegereza yatinze hanze kumuhamagara gusohoka utwo tuntu twose buri umuntu afite utwe stayiro ye buri umwe afite stayiro ye rwose gusa ni ukwiga mugenzi wawe ukanaganduka nawe akankunda agakora icyo Imana imubwiye nankunda umva nta kintu namukorera kandi nanjye namugandukiye burya abagabo bakunda n'icyo bahe cyane ndamugandukiye ndamwubashye mbese mukoreye ibyo umwami akoreye erega ibyo ni ubumana buri mu rugo Imana iri mu rugo rwanyu Imana iri mu rugo rwanyu ituma mwubahana Imana iri mu rugo rwanyu ituma mukundana Imana iri mu rugo rwanyu ituma mumenyana ituma buri umwe ashyigikira undi rero mu by'ukuri ntabwo natwara iby'undi ahubwo natwara ibyo mpawe
ngiye kuyoboza urugo rwawe reka dusenge nanone Uwiteka Imana twongeye kugushima uyu mwanya wa none twagusabye tujya gutangira ikiganiro tugusaba kugira ngo bane natwe rero kuri aba bantu bahagazwe imbere n'umushumba barusha imyaka barusha uburambe cyangwa abashumba barutana mu mavuta mu gihe ndagusabye kugira ngo kuko ari wowe utanga inama ubahe kubahana uyu mushumba muto ufite abantu bamuruta ayoboye umuhubwenge n'amavuta n'inama nzima yo gushobora kuba ayobora ndetse abageze ku gihagararo cya Kristo abageze ku rugero rukwiriye bashobore kugukorera mu buryo bukwiriye bashobore nabo kujya mu mihamagaro yabo kandi bayobowe n'uyu mushumba wahamagaye nta kintu ukora kigutunguye abantu nibo batungurwa ariko ntugitungurwa ikintu cyose ukora n'ukuba wakigenzuye ukabona ko ari cyo gikwiriye nsabiye umushumba ubwenge nsabiye umuvuga butumwa ubwenge nsabiye aba bantu bamuri imbere ubwenge ndetse no guca bugufi no kumwumvira kugira ngo Imana ikorere muri bo urakoze data ndetse n'aba bagore bakuru bagira inama abato bagiye kubaka cyangwa abagore bakigerayo nabo baho ubwenge kugira ngo ingo z'iki gihe gishobore kubakika zubakirwe mu ijambo ryawe zubake turabona yuko umuryango nicyo gihugu nibo bayoboza abana tubyara bejo turagusaba rero kugira ngo mu buryo bwo kubaka umuryango n'izi inama zitangwe ari nzima urakoze papa icyubahiro n'ikuzo n'ibyawe mu izina rya Yesu amen.